Aha ni mu mudugudu wa Rutarabana, ni mu kagari ka Buhanda mu murenge wa Bweramana mu karere ka Ruhango. Ahumvikanye inkuru y'agahoma munwa y'umugabo agiye kunywera mu kabari, maze ngo umugabo mugenzi akaza kumuha inzoga, yamara kunywa hagahereza umugabo mugenzi we. Ibyatumye ngo nyiri inzoga yaje kurakara, maze ngaramo kubita karava kugeza ngo yafashe umwanzuro ugayitse akamukubita kugeza mu kuyeho igitsina. Ubwo umunyamakuru BTN TV yageraga mu bitaro bya Gitwe, aho uyu mugabo witwe Zira Somana arwariye yatubwiye ku ihohoterwa yakorewe n'umugabo witwa Ndoye Neza Cipriane, ngo amukubise kugeza mu kuyeho ubugabo, ngamuziza kuko yaramuhaye inzoga ngasomeho nyuma ngakaza kuyiha mugenzi we. Aba baturage bakomeza bavuga ko Ngezira Sibomana ntacyo babona ngazongera kwimarira, yewe ngo no gutera akabariro ngo ntagazabyongera, bitewe n'uko ngo babonye yuko yakomeretse cyane akubiswa zira inzoga y'abandi kugeza ngo ubwo bamuhohoteye, maze ngo bakamukuraho igitsina. Ubwo rero twaguze inzoga, tumaze kugura inzoga, ubwo noneho rero ubwo ntituyihaye undi, noneho ba bandi baravuga ati inzoga yacu baratanga inzoga. Ubwo rero nyine ntabwo namaze kwikubita aho ngaho, ubwo tuhabahamagara imidugudu inomero irabura. Ubwo noneho ubwo imaze kubura hari uwitwa Hesironi, Hesironi niwe wahamagaye kuko ikintu cyantangaje giye nubwo ntari umwe uyu mudugudu ariko narabyumvise, ariko abantu bose ndabazi nasanze biriya bintu ari ubugome bw'indengakamere, ubugome bwo gukora biriya bintu ariya namarorerwa, mbega gufata nko kuba uri nk'umugabo ukakorera biriya kumuca igitsina biriya rero nasanze ari ibikorwa bigize bigayitse cyane. Uyu muntu yarahohotewe cyane. Gute se ahohoterwa? Nimba yaramwatse iyo nzoga ntabwo yari afite kumukubita ngo amukureho igitsina cy'abagabo. Yahohotewe cyane bikomeye. Yahohotewe gute se? Kuko mpamvu yahohotewe, hari ahantu hiyubashye, nta mwana uhareba, n'uwo mugiye kuri yaba sinzi ko ahareba. Ibanga harimo rya muvara sinzi igitego, yaduhemukiye muri Rutarabana, yadukoganiye abakecuru n'abasaza barize, abagore barize bati hari ahantu bite Aba baturage bakomeza bavuga ko Ngezira Sibomana ntacyo babona ngazongera kwimarira, yewe ngo no gutera akabariro ngo ntagazabyongera, bitewe n'uko ngo babonye yuko yakomeretse cyane akubiswa zira inzoga y'abandi kugeza ngo ubwo bamuhohoteye, maze ngo bakamukuraho igitsina. Ndoye Neza Cipriane ukekwaho gukubita uyu muturage yamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano, abaturage bagasaba ko ngo yazakurikiranwa n'ubutabera kuko ngo ibyakoze ari agahoma munwa, ariko bakanasaba ko ngo uyu Ezira Sibomana yahabwa ubuvuzi ngo akabasha kuba yakurikiranwa mu maguru mashya, maze ngo akaba yavuzwa hakiri kare. Uko yarangiritse cyane nanjye narahageze mu bantu babashije kumubona nsanga yarashize rwose. Gute? Umva yarakomeretse, mubwire ngo iki koko uri murangura, ariko umubwiye ko nawe uri umuntu w'umugabo, sibyo? Ndi umuntu w'umumama wiyubashye wituma njya kuvuga ibintu nk'ibyo, wowe menya yuko yarangiritse bihagije. Duhombye umugabo gute se? Umugabo turamuhombye, burya umugabo agenda asananira ababyeyi, burya umugabo ajya mu mujisho, umugabo aratabazwa hariho hose agahururira abantu umuturage, ariko turabonye noneho dushobora no kuvuza induru ntiyumve kuko yangiritse. Ubura umuturanyi mu muryango nabyo ni ibyago birebire. Yahitaga yasanga n'itungo ati ringiri ndarigarura, yasanga n'umwana hariya, none kubona apfuye ruboza se ubwo urumva twakwishima? Ntabwo twakwishima, ubwo se urumva tunezerewe? Ni igihombo kirekire. Umuntu abuze umubiri we, abuze mbese no gutunga n'abana be byonyine. Umuyobozi w'ibitaro bya Gitwe Dr. Habineza Benjamin agana na BTN TV avuga ko ngo uyu mugabo ngakimara gukubitwa kugeza bamuciye igitsina, bohereje ambulance ngo ijye kumufata, none ngo kugeza amagingo batangiye kumuha ubuvuzi. Avuga yuko ngo nibabona bikomeje gukomera baza kumwohereza mu bindi bitaro ngo byaza kubafasha kubunganira. Murakoze. Hari kwa gatandatu
hari ku isabato tugiye hano dukoresha isabato umurwayi yatugezeho baduhamagara tubwira yuko agize ikibazo ku gitsina kiri twereje adresse ijya kumuzana nk'uko bisanzwe ariko twageze hano tutangira kumuha ubuvuzi bw'ibanze icyo gihe ngo nta mitwere yari afite ariko twamuhaye ubuvuzi bw'ibanze kandi birimo biragenda neza umunyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Bweramana ntivuguruzwe Emmanuel ku murongo wa telefone yatubwiye ko ngo uyu mugabo wakubise umugabo mugenze kugeza muci igitsina yamaze gutabwa muri yombi ukekwa rero yarafashwe arimo arakurikiranwa na RIB ntabwo cyavuyeho burundu nkuko babivugaga ayo makuru ntabwo yabara yabaganga ntabwo twabihamya gusa makuru dufite nuko hari uwakoze urugomo agakomeretsa mugenzi ko kandi wabigeze mu ruhare arimo arakurikirana Ibi si ibintu bisanzwe kumva umuntu w'umugabo ahohotera umugabo mugenzi we ugeze ubwo amwambura icyubahiro maze akamukubita akamukuraho igitsina iyi ni BTN TV ngendi mahoro Samson aha ndi mu murenge wa Bweramana ndi mu kagari ka Buhanda aha ni mu karere ka Ruhango ngendi mu ntara ya Majyepfo yaratashe ari ku kagoroba aramanuka ageze pfingi mu ishyamba bahita bamukubita bamukubita ibibanda ari ku igare haruka ikubita hasi bajyana igare niko hoteli yambaye naryo bararijyana nabiganjemo abakora akazi ko gutwara abantu ku magare bazwi nk'abanyonzi bakorera mu gasantere ka Cyuru baherutse kumvikana bavuga ko bakomeje gukorerwa ubugizi bwa nabi aho babambura amagare yabo ndetse ngo bakanabakubita ibi ngo bikunze kubera hagati mu muhanda uva muri aka gasantere ka Cyuru werekeza mu Rukomo ahazwi nka Nyagakombe uko niko babisobanuraga nange nitwa Mugira neza Pacific iminsi yashije numva hashize hari nk'ukwezi n'igice banwaye igare hari ku gasantere ya Cyuru iguze nk'ibihumbi ijana ndi paritse mu isaha ya saa kumi n'ebyiri ngarutse ninje muri butike ngiye guhaha utuntu tw'umugore ngarutse igare ndaribura ndanarishakisha pe n'abo baturage barahangaha babikubwiye igare ndarishaka ndaribura kuko badutegera hano hepfo hantu bita Nyagakombe bahita Nyagakombe niho bakunda kudutegera n'uwo mugabo w'umucuruzi baritwaye n'uwo barimutwariye muri rusange baba bitwaje ibikoresho kuko nimba umuntu aguteze uri umuntu w'umugabo akagukura hejuru igare akarijyana ntubashe no kumumenya urumva akaba ari ikibazo gikomeye ntabwo aba ari umuntu umwe ese ubu nimba uparitse igare aha ngaho uri kumwe n'abagenzi bawe wagaruka ugasanga igare ryawe ntari hari wabaza mugenzi akakubwira ati sago nzi aho rigiye warishakisha ukaribura ugahita ureba ugutira ngo abantu batwiba dusa nk'aho hari dushaka kuba tubana ntabwo bava kure baragutega iyo bwakwiriyeho bakagusanga mu nzira wageze nko mu nzita neza amashyamba bakarijyana cyaho bakagukomeretsa ugasanga baraguteze bakugire nabi baragukubise bakwatse n'igifu ubu bujura bukabije ndetse bwiganjemo n'urugomo ngo bavuga ko ikibutera hanini usanga ngo harimo n'ubukene bitewe n'uko ngo umubare munini w'abakaganya umurimo usanga babyuka biyicariye ngo bitewe n'uko ngo babuze aho berekeza cyane ko ngo hari n'ababyuka bagiye gushakisha ariko ngo ugasanga batashya amara masa bitewe n'uko ngo muri aka gace kubona umurimo ari ngorabahizi ubujura buturuka ku bukene bugaturuka no kudakora kuri bamwe na bamwe nta mikorere ihari umuntu akagenda akajya gushakisha igihe mu giturage akabura akazi bakomeza basaba ko aka gace bakunze gutegerwamo kazwi nka Nyagakombe bagakazamo amarondo nka kimwe mu bisubizo babona gishobora guhangana n'uru rugomo umutekano ndabona bakora ubuvugizi amarondo akaba menshi ugukaza amarondo bwo ukagira umutekano kuko nawe urahabona nimba ntahare burona ko ari mu ishyamba kandi bakaba hadutegera mu gukaza amarondo ryaho akagenda neza Ibi byatumye twifuza kuvugana n'ubuyobozi bw'uyu murenge ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Rukomo Bayingana Jean Marie Vianney yadutangarije ko iki kibazo atarakizi gusa ngo bakaba bagiye kugikurikirana cyane ko ahamye ko muri uyu murenge wabo nta kibazo cy'umutekano gihari umuntu yavuga ngo agace nikagendwa haba ku manywa haba nijoro erega kese niyo yaboneka yakurikiranwa uwo muntu abantu baba bikora babazwi akamufatanya agatanga amakuru uwo muntu agakurikiranwa nawe umuntu yakora icyaha ngo abohotera umuturage urumva icyo ni igikorwa cy'urugomo ni ubujura ni uguhungabanya umutekano ntabwo umuntu yakora igikorwa nk'icyo ngicyo cy'urugomo ngo
inzego z'ubuyobozi, dufite inzego z'ubuyobozi zikora umudugudu, akagari, umurenge, dukorana n'inzego z'umutekano ku manywa na nijoro. Ntabwo rero iyo kesi yaba yakurikiranwa, ariko njyewe iyo kesi nta umva aribwo bwa mbere nyumvise twakurikirana. Uwo niba hari ubuzi ukamuha nimero za telefone cyangwa ukaduha nimero ze, nawe tukamuhamagara tukamufasha. Ikibazo cy'umutekano ntacyo dufite mu murenge wa Rukomo, ku buryo umuntu yavuga ngo agace kanaka ntikagenda. Ubujura bukabije ndetse bwiganjemo n'urugomo, uretse kuba busubiza abaturage inyuma mu iterambere, usanga mu bice bitandukanye hari nubwo buba inkomoko yo kuba bwavutse ubuzima bamwe, dore ko no muri aka gace aba banyonzi bamburirwamo bavuga ko iyo bagufashe ntukurema kawe karenge, ushobora kuhasiga n'amagara bitewe n'intwaro gakondo aba bakora ubu bugizi bwa nabi baba bitwaje. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gicumbi.